muri Kigali yose ariko bibi byo busa bibaye saa 4 saa 5 duhebye turongera turataha ariko dutaha tubona ko bamwishe nubwo benshi bari banze kubyakira no kubyumva ko ari byo mwumvise ko hari abagiye bavuga ati ni iterambere ririho rya AI ariko siko byari biri mu gitondo twarabyutse tujya kumenyesha ko twabuze umwana ku biro bikuru ya RIB aho twagiye twamaze kubamenyesha ariko uko biri kose inzego za leta zirakora cyane zari zabimenye ariko bagomba kubona iyi tubamenyesha ba nyiri umuntu ko twamubuze tunaboneraho n'umwanya wo kubashimira ko badufashije mu buryo bushoboka ntago badutereranye bakoze ibyo bashobora gukora kandi umubiri w'umwana turawubona batubwiye hafi saa 6 ko Ngabire babonye imibiri y'abantu babiri bapfuye umwe aryamye hasi ari umukobwa undi yari umusore yamaze gukora ibyo bintu nawe arimanika ariyahura ni ibintu birebire kuko yanditse ubutumwa bwinshi bugufi abwohereza Sebuhoro burimo agashinyaguro ariko nta bantu babizi babyumva ko twabonye imbuga nkoranyambaga zishaka kwandika ibintu birimo n'agashinyaguro kuko batazi ukuri ariko tugomba kubyakira kuko abavuga bo bazakomeza kuvuga Ngabire tumaze kubona umubiri we ubuyobozi bumaze gukora ibyo bikora baramuduhaye bankira iruhande na Nyirasenge batubwira ukuntu byagenze nuko babibona gusa icyo nabonye cyo nabo babonye ko bibatunguye babona ko umwana mu buryo bumwe cyangwa ubundi yakoze urugendo cyangwa yatwaye mu buryo atari yiteguye kuko basanze igikapu cye abana b'abakobwa barabizi yari yatwaye irangamuntu n'igikapu n'imashini gusa nibyo basanzemo batubwira ati biragaragara ko uyu mwana yaje atarafite urundi rugendo rwo kujya ahandi ikigaragara cyo umuntu yari yamwiteguye ashobora kuba ataramuhaye n'iminota 2 nanga 5 yo kuvugana kuko uko yakagiye uretse urwo rupfu yamwishe twasanze ariko ameze nkuko yavuye mu rugo murabyumva ko twari dufite n'agahinda ko yashobora kuba yamushinyaguriye ariko amahirwe nuko bitabaye nubwo yamwishe dufata umubiri we tujyana muri morgue Inemba mu bitaro turataha icyo nshaka gusorezaho icyo kuvugana kivuze abumva bumvise n'abatwara amakuru bumvise bagomba gutwara icyo nongeraho gusa turashimira itorero inshuti n'abavandimwe mwaje kutuhagarara kutuba hafi mwadushyigikiye mu buryo bushoboka tugomba kubishima nabyo kuko mu bibaho byose tuba tugomba no gushima reka nanzure ngirane muri Bibiliya mu umubwiriza Ecclesiastes gice cya 3 murongo wa 3 na 4 avuga ko hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa hakaba n'igihe cyo kurira n'icyo guseka byatubayeho cyaba igihe cyo kurira ariko nta kundi tugomba kubyakira kuko murakoze kadusabe umuvandimwe Kayisire mu magambo make atugezeho amateka y'umwana wacu wavuye mu mubiri
muraho yasashimwe murakoze kubw'aka kanya mumpaye kugira ngo basangize bike ku by'ubuzima bwa Ngabire Samantha. Ngiye uhagaze hano nitwa Kayisire Gahorihori Pascal, ndatangira mbakomeza ngo mukomere. Murababaye kuko ibyabaye ntabwo twari tubyiteguye, ariko byabaye tugomba kubyakira, ntabwo duheranwa n'agahinda. Uyu Ngabire twaje guherekeza uyu munsi n'uwa Kalisa Gahorihori na Renia Rutivumbura. Ngabire yavutse tariki ya 18 z'ukwezi kwa 8 2007. Murumva ko yari umwana muto. Ngabire mu bwana bwe ibi ntabwo ari bisanzwe kuba umunsi yavuye mu mubiri tariki 23 z'ukwa gatatu, ari nawo munsi mama w'umubyara yavuye mu mubiri tariki 23 z'ukwa gatatu 2013. Ntago biragoye kumva iyo coincidence, ibintu urwo ruhurirane rwo kugira ngo ibyo bintu bibere umunsi umwe. Ngabire amaze kubura nyina yagiye kubana na nyirasenge witwa Uwineza Nadine, abamumenyereye bazi izina rya Nonia. Yamufasha ari umwana muto, aho yatangiriye primaire kuri groupe scolaire Umubano. Amashuri yisumbuye tronkomeye ayitangirira kuri GAS, ishuri y'Abadventiste riri i Rubavu. Icyiciro kisumbuye cya mashuri makuru bakunze kwita A level yari kukiga kuri TVT Mutovu, aho yarageze mu mwaka wa 6 w'amashuri asoza icyo cyiciro. Ngabire yatashye icyumweru gishize avuye ku ishuri, aje gutangira kwimenyereza umwuga, kuko amasomo yigaga isaba gukora kwimenyereza umwuga tumenyereye mu ndimi z'amahanga nka stage cyangwa internship. Iyo stage yagomba kuyitangira kuri uyu wa mbere ushize lundi, aho yavuye mu rugo mu gitondo saa 3 agiye gutangira stage ye. Avaho avuze ko agiye gukora stage, narangiza arajya gukoresha computer ye, yari yagize ikibazo. Ngabire isaha zoko yari yavuze ko arihindukira. Ibi ndabivugira kugama ko twagiye dukunda kubona ku mbuga nkoranyambaga. Yagerageje kumisleadinga, mbivuga abantu bavuga ibitari byo. Mu busanzwe nta ubuza uvuga kuvuga, ariko natwe ntago twabura kubwira bumva. Ngabire ntago yari umwana utararezwe cyangwa ikinyabupfura gike. Muri izi ndimi mu rundi rurimi abana bakunda kwita ikirara, ariko Ngabire ntago yari cyo. Twongere tubisubireho, Ngabire ntago yari yarananiranye. Ngabire yavuye mu rugo agiye gukora stage. Ibyabaye ntago twamenye uburyo ki
yageze iyo yagiye, yageze Rurindo, baramushutse akijyana, cyangwa se hakaba hari ubundi buryo bwabayeho kugira ngo agereyo, ntitwabimenye. Ariko gusa icyo twamenye ni iby'urupfu rwe. Urupfu rwa Ngabire rwaradutunguye, ariko ababikoze bari barabiteguye. Ngabire abo twari kumwe nimugoroba bagerageje kumva uko byagenze, ariko mpinnye kubatabashije kubyumva. Ngabire yarishwe. Ngabire yicwa n'umuntu washatse kutubabaza abigambiriye, kuko ibyo yakoze yagerageje kwerekana uburyo cyari bumwice, abyereka nyirasenge wamureze n'umugabo we Sebuhoro bari hanze. Umwana yari yaragerageje kamenya ko ari bo bamuhagarariye, amenya nimero zabo, kuko igihe yagiraga ikibazo ku ishuri yarwaraga nibo bamenyeshaga, rimwe bakoresheje telefone ye. Ubwo yarabonye telefone z'ababyeyi be, ubwo ejo bundi ajya kubikora yabanje yohereza ubutumwa Sebuhoro ko yari yaramumuze, ariko amubonye atari ko yari yarabigambiriye, ko niyo atamubona ubwo yari kuzamusanga kwa nyirasenge witwa Fifi, ko niyo atamubona ubwo yari kuzamusanga kwa nyirasenge witwa Fifi, kuko yari ahazi. Yabanje amwohereza uburyo ari bumwicemo, hadashize akanya amwohereza ishusho kamaze kubikora, kamaze kumwica. Ubwo niko yatakambaga wataramenye ukuntu biri kugenda, amusaba ati umwana uramuhora iki, umwana uramuhora iki, ko nta kibi yakoze, arazira iki. Ariko bo nubwo bahenda umwana uramuhora iki, umwana uramuhora iki, ko nta kibi yakoze, arazira iki. Ariko bo nubwo bahendaga umuntu utumva, kuko yari yamaze gukora ibyo akora, amwohereza ifoto ko yamaze kubikora. Undi yaguye mu kantu biramuyobera, baratabaza, bahita bahamagara nyirasenge Fifi bari kumwe, abwira ati turebere niba Ngabire iyi myenda yambaye ari iye cyangwa ari yo yagiye yambaye. Nta gushidikanya yahise abona ko ari imyenda yari yambaye, ahita ababwira ati uyu ni Ngabire, nta kabuza, niwe bishe. Twasigaranye ikibazo cyo kumenya tuti Ngabire yaguye he, turakuraho umubiri we kugira ngo tumushyingure. Uwo muntu saho yagarukiye gusa, yaratubwiye ngo tujye gushakira i Remera. Turahaguruka twese ababyumvise, umuryango wa data turiruka tujya gushakisha muri Kigali hose, ariko bibi by'ubusa. Bibaye saa 4 saa 5 duhebye, turongera turataha.